bahaye ikaze aho muri hirya no hino hatandukanye mu gihugu cyacu haba mu majyepfo amajyaruguru uburasirazuba ndetse n'iburengerazuba mu mujyi wa Kigali no hanze y'imbibi z'u Rwanda mwese mwiyumve mu ikaze ndizera ndashidikanye ko mumaze kumenya ko nta handi mwakura amakuru n'ibiganiro bigezweho gushimiwe bamaze gukora subscribe na like ndagushishikariza nawe utarabasha kubikora kugira ngo uzabikore kugira ngo uje ubasha kubona amakuru n'ibiganiro bigezweho mu bambere hari byinshi byiza twabagejejeho hari n'ibindi byinshi kandi tubateganiriza icyo musabwa no kugumana natwe hari benshi muri mwe mwagiye muduha ibitekerezo mudusaba nibyo twabategurira namwe turabashimiye kubwo ibitekerezo byanyu uyu munsi wa none tugiye kuganira kuri umwe mu bagabo mwakunze cyane muri benshi bamwe mu mufite mu mazu yanyu abandi mu mufite mu matelefone hari n'abamwimitse mu mitima yabo ndetse hari n'abandi bagiye bamufite mu nsengero zitandukanye uwo mugabo ni Yesu ushobora kwibaza uti niki tugiye kuvuga kuri Yesu Kristo hari byinshi bigenda bimugaruka ariko by'umwihariko nubwo mbabwiye ko tugiye kuganira kuri Yesu turaganira kuri Yesu wanyuze kuri iyi si benshi muri mwe mwakunze mu mafilimi atandukanye uyu mugabo amazina ye nyakuri yitwa Brian Deacon ariko yakinnye filime yitwa Yesu kugeza n'uyu munsi wa none benshi ku bw'amashusho baracyamwita Yesu uramutse postinze foto ya Brian Deacon warangiza ugashyira ngo dore iki kintazi izina wamwita iryo ari ryo ryose ribi ndahamya ndashidikanye ko imbaga nyamwinshi yakureba nabi benshi uwo munsi bakwandikira bakubaza bati wabaye iki abandi batitoka shitani abandi batiyo myuka mibi yakwihanzemo nikuvemo ariko amazina ye nyakuri yitwa Brian Deacon ariko abandi bamuzi nka Yesu abafite amashusho ye benshi cyane bamuzi nka Yesu reka tumurebe amavona amavuko ye ni muntu ki Brian Deacon wakinnye filime ya Yesu yavukiye mu gihugu cy'Ubwongereza mu mujyi wa Oxford ku itariki ya 13 Gashyantare mu mwaka w'1949 uyu mugabo w'Umwongereza yamenyekanye mu mafilime cyane menshi atandukanye akomoka mu mujyi wa Oxford yatorejwe gukina filime mu ishuri rizwi nka Oxford UF Theatre iri shuri ritoza ibijyanye no gukina amafilime Brian Deacon yatangiye gukina filime mu mwaka w'1971 kugeza ubu mu mwaka w'1979 nibwo yagaragaye akina muri filime yakozwe n'abavugabutumwa b'Abongereza nyuma yo gutoranywa mu bakinnyi basaga 163 bari batumweho ngo batoranywemo urusha abandi kwigana ibyanditse muri Bibiliya yera mu gitabo cya Luka bivuga kuri Yesu w'i Nazareti uyu mugabo yakinnye muri filime ari umukina nkuru witwa Yesu ubusanzwe izina rye ni Deacon rikaba risobanura umugaragu mu rurimi rw'Ikigereki mu buzima bwe busanzwe Brian Deacon yashakanye n'abagore babiri uwa mbere ni uwitwa Lula Renska bamaranye imyaka 10 kuva mu mwaka w'1977 kugeza mu mwaka w'1977 babyaranye umwana umwe w'umukobwa witwa Lala Parker Deacon umugore wa kabiri ni uwitwa Nathalie Bloch Rain babanye kuva mu mwaka w'1998 kugeza ubu iyi filime Yesu cyangwa se filime ya Yesu ni filime yakozwe mu mwaka w'1979 ivuga ku buzima bwa Yesu ishingiye ku butumwa bwa Luka muri Bibiliya yayobowe na Peter Skies John Krish ndetse na John Heyman iyi filime yatunganijwe na John Heyman afatanije na Richard F. Dalton ikaba yaranditswe na Barnett Brain yifashishije ibyanditse muri Bibiliya mu gitabo cya Luka ikaba yarakinywe na Brian Deacon Joseph Shirowake na Rivka Nerman ikaba yarafatiwe amashusho muri Israel mu myaka irenga 23 ishize nibura abantu barenga miliyari 6 barimo nabo mu nzu zerekana amafilime zitandukanye ibihugu birenga 233 babashije kureba iyi filime ya Yesu muri abo abarenga miliyoni 117 bafashe umwanzuro wo kumukurikira nyuma yo kureba iyi filime iyi filime yakunzwe kandi n'ubu nta washidikanya ko igikunzwe kuko iri mu ndimi zirenga 1500 ndetse izindi zigera kuri 137 zikaba ziri guteganya guhindurwamo iyi filime ikindi nuko iyi filime ariyo yarebwe n'abantu benshi ku isi tugaruke kuri Brian Deacon Brian Deacon nawe azi ko abantu bamwe ku isi bamufata nka Yesu ndetse bikanamutera ubwoba kuko ngo we azi ko nta cyabaye cyane kuko yakoraga akazi ke ko gukina filime abantu benshi bo ku isi bagenda boherereza uyu mugabo ubutumwa bumushimira kubw'iyi filime ariko ngo we ntabyiyumvisha kuko abenshi mu bamuha ubu butumwa bamufata nk'umucunguzi Brian Deacon abantu benshi bakunze gutekereza ko ari we Yesu nyirizina uyu mugabo rero yatunguye abantu benshi kubera kutemera Yesu Kristo nk'umwami kandi yarakinnye iyi filime yarafashije abantu benshi kuva mu mwijima byatumye ashyirwa mu bantu badakunze kwemera iyi filime buri munsi irushaho kugenda ikundwa n'abantu kabone n'ubwo yakinwe kera ndetse abantu benshi bayirebye bemeza ko yahinduye ubuzima bwabo nyamara ariko igitangaza abantu benshi barimo n'abarebye iyi filime
nuko uyu Brian Deacon wafashije abantu benshi guhinduka we ntabwo yemera Yesu Kristo nk'umukiza abo bita batemera nk'uko urubuga rwa YouTube rubitangaza nubwo yakinnye filime ya Yesu Brian Deacon ntiyemera Yesu nk'umukiza we kugeza ubu nta makuru avuga niba uyu mugabo yaba yarageza hakemera Yesu benshi mu bantu baramutse bahuye n'uyu mugabo bashobora gukeka ko babonekewe n'ubwo isura yimaze gusakara hose kubera gukina iyi filime bamwe mu bemera Yesu Kristo kandi usanga bakoresha amafoto ye mu mazu yabo cyangwa no mu nsengero zitandukanye mu kugaragaza ukwemera kwabo aganira n'itangazamakuru Brian Deacon wakinnye iyi filime afite imyaka 30 y'amavuko yagize ati ntabwo nizeraga ko nakwemera Yesu nkuko namwumvise ubwo nakinaga iyi filime abantu benshi bakunze kubwira Brian Deacon kutazigera akina izindi filime bitewe n'umwanya yakinnye muri iyi filime ya Yesu uretse filime ya Yesu Brian Deacon yakinnye guhera mu mwaka w'1979 yanagaragaye mu yandi mafilime nka The Triple Echo na The Vampires gusa yo ntiyakunzwe cyane ku kigero nk'icya Yesu bamwe mu bafatanyije na Brian Deacon kandi gukina muri filime ya Yesu bitwa nka Yohana, Yuda n'abandi ngo bamwe baracyariho ndetse hari n'abagikina mu mafilime atandukanye nk'umwuga wabo uretse Brian Deacon hari n'abandi bageragezaga gukina mu mafilime atandukanye bakina bitwa ba Yesu ariko Deacon niwe wamenyekanye cyane kubarusha akaba ari nawe foto ye yakwirakwiye hirya no hino hatandukanye ari nawe yifashishwa mu nsengero zitandukanye abandi bakinnye bitwa ba Yesu bose hamwe n'abantu 39 bagaragaye mu mafilime atandukanye uhereye mu mwaka w'1912 kugera mu mwaka w'2020 filime ya mbere yagaragayemo umukina nkuru witwa Yesu yakinwe mu mwaka w'1912 yitwa From the Manger to the Cross yakinwe na Robert Hanson Bland ariwe Yesu iheruka gukinwa yakinwe mu mwaka w'2020 yitwa Yesu ikinwa na Vivian Shah ariwe Yesu mbere yaho gato mu mwaka w'2019 hakinwe yitwa Jesus Christ Superstar Live in Concert iki gihe John Legend niwe wakinnye mwari Yesu John Legend muramuzi mu ndirimbo nka All of Me iyi shusho ya Brian Deacon yamenyekanye ahantu henshi ndetse igaragara henshi cyane ndetse mu matorero cyangwa amadini yemera ikoreshwa ry'aya mashusho usanga bakoresha iyi shusho ibi nk'ukwemera kwabo haba ari igihe ari ku musaraba ari guhaza abantu n'ahandi henshi cyane mu dushyamba twa Getsemani Yesu abira ibyo yabivanze n'amaraso akiza abarwayi n'ahandi hatandukanye nk'uko bigaragara muri Bibiliya ni nako amashusho ya Brian Deacon yagiye agaragara hirya no hino hatandukanye ushaka gusoma byinshi wasura urubuga www.jesusfilm.org cyangwa se www.screenonline.org.uk cyangwa se The Irish News cyangwa se www.myheritage.com ndabashimiye mwese twabanye muri iki kiganiro ibiganiro bya Karisimbi Studio birakomeje mbibutse ko mushobora gukora subscribe na like iyo bigushimishije ubisangiza abandi ushobora no gukanda kuri ako kazogera k'umutuku kugira ngo uzajye ubasha kubona ubutumwa bukumenyesha ko kuri Karisimbi Studio hari amakuru n'ibiganiro bishyashya byagiyeho